Mwaramutseho bantu mwese mukurikirana ibiganiro bya Ngabo Empire, ndabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Nizere yuko mumeze neza cyane. Wowe rero ubona utameze neza, ibintu bitari kugenda neza, ihangane, Imana irahari. Kandi nawe bimeze neza, ujye umenya yuko ari Imana ibigena. Ujye ushima Imana mu gihe ibintu byawe bimeze neza cyane, nawe wishimire uwo munsi. Rero ngiye kubaremera ikiganiro gitoya cyane, ariko ikiganiro cy'ingenzi kivuga ngo nta mugore n'umwe ugomba kuva mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina atarangije. Oya, bigupfusha ubusa, nta mugore n'umwe ugomba kuva mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina atarangije. Kandi ikindi, bibaye byiza, wowe mugore, wowe mugabo, mwagakwiye kurangiriza rimwe. Mbese ni iki wakora kugira ngo wowe n'umugabo murangirize rimwe? Umugore ni iki wakora kugira ngo wowe n'umugabo murangirize rimwe? Umugabo ni iki wakora kugira ngo wowe n'umugore murangirize rimwe? Ese kurangiza ni iki? Kurangiza bikorwa bite? Ni ukuvuga ngo kurangiza ni ibyishimo bya nyuma, hahandi wowe mugore wishima ukumva ibintu birakurenza bikishima ku buryo sinzi ukuntu wabigereranya, ukumva urishimye cyane bigahita birangira. Icyo gihe hari ikimenyetso kigaragaza ko wishimye, ibyishimo bya nyuma uhita ubona. Noneho n'umugabo nawe ni igihe yishima ibyo byishimo bya nyuma, akishima, akaba arasohoye akarangiza. N'icyo gikorwa rero, n'icyo kiganiro ngiye kubaganiriza mu minota mikeya cyane, itarenze iminota 10-12, ubundi nkaba mbaremeye umunsi, noneho nkanabasobanurira icyo wakora mu gihe umugabo wawe ubonye agupfubije, sibyo? Nabyo icyo kiganiro ndakibashira uyu munsi. Nyabuna ikiganiro ntikibacike, mukomeze mugitega amatwi, mukomeze mugikurikirane, ntikibacike. Ni ikiganiro cyiza cyane. Ubwo ndahita n'indangiza iki ngiki, ndahita mbaremera ikiganiro kivuga ngo mbese igihe umugabo agutanze kurangiza ni iki wakora kugira ngo nawe urangize, sibyo? Ese mu gihe umugabo wawe yananiwe kugukorera neza ngo mujye murarangiriza rimwe, kuko kurangiriza rimwe ni ukuvuga ngo ni cya gihe umugore ibyishimo bye bigera hahandi hanyuma, n'umugabo biri hahandi hanyuma, ku buryo mwese bibera icyarimwe ako kanya, mbese mukishimira rimwe, ibintu bikabafata bikabazunguza ngo bikaba bigize bite, bikaba birarangiye, sibyo? Niyo mpamvu rero ngize ngo mbakorere iki kiganiro, mbasobanurire ukuntu ibintu bigenda neza cyane, sibyo? Twagiye rero, reka tugitangire. Ni ukuvuga ngo mbere na mbere ndamanza mbwira abagabo rwose, mbabwire n'abanenga n'abasaba imbabazi. Nyabuna abagore nabo kubahwa, abagore ntari abo gutotezwa, abagore mugomba kubagira abana beza, abagore ntago mwabazanye nk'abacakara, abagore bagomba kuba inshuti zanyu. Kuko umugore iyo umugize inshuti yawe, ukamutetesha, ukamushyira uruhande rwawe, uwo mugore aguha umusaruro. Inka ukunze, inka ukajya urayahirira, inka ukayishishira, inka ukayiha utwatsi, inka ukayiririmbira, urumva iyo nka iragukunda, iyo nka irarya ikabyibuha, iyo nka itanga amata meza, niyo uyinyoye uraryoherwa, sibyo? Ntukajya uravuga ngo umugore wawe ntaryoshye kandi nawe utazi gutanga keya, utazi n'ibyo ari byo. Ikindi mugomba kumenya, abantu bafite injangwe, muzi ukuntu kugira ngo injangwe igukunde, urayibona ukayibwira uti amata nyahu, amata pusi nyahu, injangwe ikakurira, ukayishishira, ugakina nayo. Ese niba injangwe mwakundana ukayishishira, uwo mugore umuziza iki? Urukumva ubwo utari nk'ikiye, urukumva utari ikintu ntamenye icyo ari cyo. Nyabuna mugerageze abo bagore, sibyo? Mubagire inshuti zanyu, mubafate, mubahekeya. Ikindi, ku mbwa, iyo ufite imbwa ko mukina,
ukayigaburira, ukayishishira, ukayikunda, nayo ikagukunda ikagira guherekeza igira ubuhe? Utekereza ko umuntu ari we wananirwa kubikora? Utekereza ko umuntu ari we mwananirwa gukundana kugera kuri ako kageni? Sibyo? Abo bagore ntabwo mwabazanye ngo babe ibintu mutereka aho ngaho, ntabwo ari amavaze, ntabwo ari indabo, ahubwo abo bagore mwabazanye kubera urukundo mubakunda, nabo babakunda, kugira ngo urwo rukundo murufatanye muryoherwe n'ibihe, muryoherwe n'igihe murimo, noneho muzabone n'umusaruro w'abana, nabo muryoherwane nabo, nuko mukomeze musaze muve ku isi, nabo bakomezanye gutyo. Urumva ibintu bigende neza cyane. Rero iyo umugore wawe umufashe nk'ikintu kiri aho ngaho, iyo umufashe nk'ikibindi, iyo umufashe nk'ikintu kitagira umumaro, weho uba uri kwicira ibihe byawe by'ibyishimo. Urumva? Uba uri kwicira ibihe byawe by'ibyishimo. Ni ukuvuga ngo rero umugore iyo umufashe neza ukamuha keya, wajya urajya kuva mu rugo ukamubwira uti ngiye aha n'aha, ngiye gushakisha, ngiye muri ibi. Nawe niba agiye akakubwira ati nyabuna bimeze gutya, akagusezeraho ati reka mbe ngiye, sibyo? Akagusuza, byaba ngombwa akaguha n'akabizu, sibyo? Niba aje bibaye byiza wagakwiye no kumuhobera, si n'utwo tubere tukagukoraho, nawe ukamukoraho ukumva uko ameze, ukamukora ku kintu ukamubwira uti uri mwiza, sibyo? Jya uramubona umubwira uti uri mwiza, nawe iyo umubwiye uti ni mwiza, nawe bimuha motivasiyo, sibyo? Umusome, ntacyo uri kwanga kumusoma, si wowe wamukuye iwabo, ni wowe wamukuye iwabo, nawe agusome, sibyo? Iryo sono ufite n'iry'iki? Ni wowe wamukuye iwabo. Niba ubona ari mubi, ni wowe watoranyije nabi, ariko uwo mugore ntabwo ari mubi kuko wamuzanye. Uwo mugore ni mwiza cyane, ndetse ameze nk'akarabo k'iroza, ndetse ameze nk'isaro ryiza ryo mu ruhanga. Ahubwo ikibazo ni uko wowe utabizi, wabibwirwa n'uko abantu bo ku ruhande ari bo bakweretse ko ari mwiza, wabimenya. Ugasanga umuntu afite umugore yirwa amuterera hejuru ngo nta mavangingo agira. Ese nta mavangingo agira? Wamushakiye ibyangombwa byose, kumuhahira, kugira ubuhe, buri kimwe cyose, utwo agomba kurya, za wotameloni, wamuguriye jiba amazi aranywa, wamuguriye amata, wamuguriye ibikenerwa byose, inyanya agapaniye karaho, ahekenya urunyanya, agahekenya ka beterave, agahekenya ka puwavuro kakiri kabisi, agakaroti, arayabura. Ahubwo avuga ngo mwe ntimubitaho, mwihinduye ibikoko, mwihinduye ibinyamaswa, ntabwo mubitaho. Mwarangiza mukavuga ngo abagore banyu ntabwo ari beza, ntabwo babagereza kuri bya byishimo bya nyuma neza, kubera yuko mwebwe mwarabafashe mwiyambura inshingano zanyu, ntimwazikomeza. Rero niyo mpamvu aka kanya nagize ngo mbabwire ngo ibyo bigarukiraho. Umugore wawe ni inshuti yawe, umugore wawe ni umwana mwiza, umugore wawe ni ikintu cyiza cy'agaciro, ahubwo ni izahabu weho utabika, ni izahabu uhinga ukanyura hejuru utabizi. Niyo mpamvu rero aka kanya ngewe ngize ngo mbasobanurire, mbese ni iki wakora kugira ngo mugere ku byishimo bya nyuma, mubigerereho icyarimwe kandi mubigereho neza, sibyo? Ngiye kubakora iki kiganiro nindangiza ikindi cyo kuvuga ngo igihe ukoze ukarangiza wowe mugabo, ni iki wakorera umugore wawe kugira ngo nawe arangize, sibyo? Arangize. Ni ikintu kiri very simple, ni ikintu kiri very easy, ni ikintu cyoroshye cyane ugomba guhita umukorera nawe akarangiza, sibyo? Icyo kiganiro ndakibakorera saa sita ndaba ngiteretseho. Iki ngiki rero cyo kugira ngo murangirize rimwe mugere kuri ibyo byishimo bya nyuma muri kumwe, urumva, nicyo ngiye kubabwira. Rero ni ukuvuga ngo niba muzi yuko murajya muri iki gikorwa, ntabwo mugomba kugira ngo mugeze mu buriri buri umwe yinjira muri telefone ye, ntabwo ari cyo gihe cyo kwinjira muri telefone. Ahubwo ni ukuvuga ngo iyo mugeze mu buriri muraganira, mukaganira utuntu twiza. Utuntu muganira ntabwo ari bya bintu mwiriwemo, umwe yiriwe yagiye gushakisha undi yagiye, muganira iby'urukundo rwanyu, mudacocorana, muri kureba muganira, umugabo umukora ku tunwa, umukora mu matwi, umukora mu musatsi, umwegera. Nyabuna birabujijwe abantu bashakanye kugira ngo murare mwambaye
imyenda, sibyo, mujye murarara mwambaye ubusa, niko bimeze. Ikindi, mwebwe mwigize abasirimu mukaba muraraga mwambaye ibyo bintu ngo ni bya robedonuwi, ngo ni ibiki? Icyo kintu kiri hagati yawe n'umugabo gituma umugabo atakumva neza. Iyo akumvise neza agira ubushake mu mubiri we, nawe wamwumva neza ukagira ubushake mu mubiri wawe. Uko muri kwegerana muhoberana, igitsina kigakora ku kindi, noneho igitsina kigahumurirwa, igitsina kigafata umurego, igitsina kikumva ibyo kigiyemo, kikagera ku mbaraga zacyo za nyuma kugira ngo kibashe kugukorera. Murabyumva neza? Ibyo byenda mubikuremo mw'abantu mwe, mujugunye iryiriya, namwe mwumva uko Yesu agira neza, sibyo? Muryoherane, sibyo? Muryoherane, urumva? Mwumva uko Yesu agira neza, namwe mwishimira icyo gikorwa. Rero sasa mukaganira utwo tuntu, ubwo muri kwegerana, urumva umubiri ukora ku wundi, nibyo byagenewe kugira nabyo bikegerana. Ubwo muri kuganira, muri gusomana, muri kugira ubuhe, ugatangira gutegura umugore, ukamukora ku mabere, ukamuganiriza, nuko ukamukora ku mabuno, ukamubwira uti uri mwiza shahu, byaba ngombwa ukamutera tirirange, ukamubwira uti uraryoshye, ukamurya iminwa, ukamubwira uti uraryoshye. Iyo umubwiye uti uraryoshye, nawe yigirira icyizere mbere y'igikorwa. Umugore ukamushyira muri mundu, ubwo ugatangira ukamukorera ku myeyo, yaba ntayo afite ukamukorera kuri clitoris cyangwa se kuri shimbo, sinzi ukuntu mwe mubyita, kuri rugongo. Ubwo ukahakora neza cyane, ukahakora ukamushyira muri mudu. Ugomba kuba wakarabye intoki ndetse n'igitsina cyawe wagitabaje, kugira ngo kwa kundi uba wiriwe uri kwihagarika wikora ku gitsina, utaza kumushyiramo iyo myanda akazaviramo kurwara infection cyangwa akarwara ifumbi, nuko ntajya arabona amatembabuzi. Mwabyumvise neza cyane? Iyo wamaze kumutegura rero, uri kumva nawe ari kukwegera, agenda kwegereza igitsina, aba yageze hahandi nawe agukeneye, sibyo? Aba yageze hahandi agukeneye. Rero muri icyo gihe irinde guhita ugira ngo ujye hejuru winjizemo icyo gitsina cyangwa se ugire ute, oya. Ahubwo we mufate umwiyegereze, abirinduke, urumva? Gutyo muryamiye uruhande rw'urubavu, abirinduke, yegure ukuguru akuzane akugushireho. Namara kugugushyiraho rero sasa uramwegera, uzafata igitsina cyawe ugishyire kuki, ntabwo uzahita ucinjiza, oya, uzagishyira kuki. Noneho ugenda urasunika gake gake muri ibyo bice by'ibanga by'inyuma, umukorere gake gake gutyo, uri gukoza asunika gake gake, uri kumurya iminwa. Nibiba ngombwa uzafate no ku kabere, ku gatwe k'ibere, ugakozaho intoki cyangwa se ugakozaho ururimi. Noneho uzumva wa mugore ageze ku byishimo bya nyuma ashaka kurangiza. Oya, ntabwo uzahita utuma arangiza, uzahite umureka, sibyo? Uhite umuryamisha, ujye hejuru, ushyiremo igitsina cyawe muke. Noneho ukorane ingufu, umukorere uko ubishaka. Muri kuganira umubaza uturumva bimeze bite, urumva ugejeje hehe. Noneho rero sasa nakubwira ati ndi kumva bimeze neza, ndi kumva ngeze ahantu ngiye kurangiza, ndi kumva ngiye kurangiza, uzamubaza uti noneho urumva ari sawa, ugeze ahantu heza turangize? Azakubwira ati yego. Umubwire uti ngaho jya muri mudu neza kugira turangize. Umukorere n'imbaraga, mujye muri iyo mudu, uzumva yinanuye ati ahwi, nawe ube urarangije, murangirije neza, wumva ukuntu ari ibintu byiza bya sawa. Rero nicyo kiganiro nagiraga ngo mbahe, kugira ngo mumenye ukuntu ibyo bintu bigenda, sibyo? Simbakoreye umuti, mbakoreye umunsi, mbakoreye umuti, nyabuna mbakoreye umuti. Mwa bagabo mwe nimwige kurongora, ntago muzajya kubyigira ku ndaya, ntago muzajya kubyigira mu kinani, ntago muzabyigira ku ntama mubona, ntago muzabyigira ku ngurube, oya. Uwo mugore wazanye n'uwawe, nicyo kibuga, ibyo bitsina ni umupira, urukumva? Ibyo bitsina ni umupira, ni mukine, nimujye mu kibuga mukine, urukumva? Nimubyige, nimutabyiga se muzaba muri kumpima.
ntabwo muzaba muri kumwe, nimubyige kuko umuntu uzi gukora kiriya gikorwa neza niwe mugabo. Ntabwo umugabo ari uko yikoreye ibirayi n'ibijumba n'imiceri. Ushobora kwikorera ibijumba n'imiceri umugore we agasigara ari kurongorwa na kadogo. Ushobora kwikorera ibijumba n'imiceri umugore we agasigara ari kurongorwa na wa wundi ukurindiraga izamu ku gipangu. Nyabuna ndababwiye ngo nimwige uwo mugore nutamwitaho, uwo mugore niyo zahabu ufite, ntabwo ubizi. Nutabimenya ko ari zahabu abandi bazabikumenyera, kandi ntuzampamagara uri kundiraho ngo ngabo, urumva? Ubwo rero nimwige ibintu bigende neza cyane. Ubwo saa sita ndabashyiraho ikiganiro ukuntu uramutse ucitswe ukarangiza umugore atari yarangiza, ese ni iki wamukorera kugira ngo ahite arangiza, sibyo? Ni agakoryo, ndababwiye ngo ni agakoryo, ni akantu keza, ni akantu kasawa nikabacika, ntimundenganye, sibyo? Mbakoreye umunsi. Ngaho rero wowe wakoze subscribe ndagushima, utari wayikora umenye kuri guhomba, yikore, ukore na share abantu babone ibiganiro. Mahoro y'Imana bane namwe, ciao ciao.